Muraho ni bwana ajibi kubasuhuza kugeza ubu muzi neza ku izina ryanjye rudacogora ku nshingano zanjye uyu munsi ndi kumwe n'abashoferi b'amakamyo basabwa kwirinda bikomeye coronavirus mu kanya gato barafata urugendo ariko mbere yuko bagenda reka mbahe inama ku bijyanye n'ubuzima bwabo muze hano ubu abantu babiri cyangwa batatu nibo bemerewe kwinjira mu ikamyo nk'iyindimo ni ukuvuga umushoferi n'abafasha mu rugendo mwese mwifuza urugendo ruhire sibyo mugomba kuza ibisabwa umuntu ugiye ku rugendo ugomba kwipimisha COVID-19 kugira ngo wemererwe kujya mu rugendo na n'icyo usabwa kandi ni ugutwara ikamyo yawe igihe uri mu rugendo nta handi ugomba kubarizwa inyandiko zose ukoresha mu rugendo nk'izi uzagenda utanga ukazigarurirwa mu rugendo ugomba kuzibika mu gipapuro kinini gifunze kandi gishobora guterwa umuti ni uruhare rwawe kwirinda no kurinda bukunda kwandura COVID-19.